twiti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu ni kwa kundi rero mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukabazanira umukozi w'Imana amaze tukabasha kuganira nawe akabasha kutugezaho ijambo ry'Imana ndetse n'ibindi byungura umukristo mu rugendo rujya mu ijuru n'ubu rero muri kona ko turi kumwe n'umutumirwa wacu tugiye kuganira reka tuze tuganira nawe atangira nyine atwibwira ariko mwaramutse neza mwaramutse neza amakuru ni meza cyane uhaye ikaze kuyo murakoze cyane tugiye kuganira nande rero muratangira mwibwira abadukurikije muri kumwe na Pastor Fidele usengera ku musozi w'ibyiringiro k'imisagara ariko nkaba narifuje ko twatangira kujya tugerezaho abaturage cyangwa se abakristo ikiganiro cy'umunsi w'igitangaza ati nifuje yuko tuzajya tugezaho abakristo cyangwa abakunzi ba Iyobokamana TV ikiganiro cy'umunsi w'igitangaza apasta ni igitekerezo cyiza cyaje gute wagitekereje gute urumva uzajya ubikora gute kugira ngo abadukurikiye bamenye icyo kintu cyiza tuzanye muri ibi bihe dusohoyemo usanga imyanya y'ubuzima igoye kuva kera abapasteri bagombaga kuba bari mu ihekaru cyangwa se mu nzu y'Imana basengera abantu babasangamo niko bimeze ariko uyu munsi umuntu ashobora gufata urugendo umuntu ashobora kuba ari bizari mu kazi ariko agakenera ijambo ry'Imana kandi mu gihe gitoya ndetse rimwe na rimwe harubwo umuntu usanga abarwaye ari mu bitaro harubwo umuntu usanga ari mu kazi ka leta maybe mu gisirikare harubwo usanga umuntu ari umuganga yaraye ku ijoro adafite umwanya wo kujya muri rwa rusengero ngo yumve ijambo ry'Imana mbona ko ari byiza ko umuntu yakoresha iminota mike kugira ngo abantu bajye bakurikira iri jambo ry'Imana warishyira muri mu gendo waba ku mashini yawe se cyangwa se waba kuri televiziyo aho washaka hose bikakorohera nagerageje kuzajya tuganira abantu ijambo umunsi w'igitangaza hakubiyemo ibintu bigera muri bitanu icya mbere ndi umupasteur ukoresha impano eshanu iya mbere ni impano y'ubwenge ya kabiri ni ijambo ari ryo mpabwa na Kristo irya gatatu ndi umuhanuzi kane kandi nkaba umunyamasengesho gatanu naho nkaba ndi umuririmbyi kandi akabari impano zanyu izi mpano zombi kuzikombinira hamwe zafasha umuntu wese uri ahantu hatandukanye kugira ngo ijambo ry'Imana ribashe kumugeraho murakoze cyane bakunzi ba Iyobokamana TV nkuko mumaze kutumenyera ko buri munsi tuba tubashakira ibyiza murumva rero ko tubazaniye umukozi w'Imana ni Pastor Fidele ugiye kujya adufasha kutugezaho ijambo ry'Imana cyangwa ijambo yahaye umutwe uvuga ngo ni umunsi w'igitangaza ubwo bivuze yuko buri munsi cyangwa uzawagemye ijambo ry'umunsi buri munsi nyine abantu bakajya babona iryo jambo ya ni ijambo ry'umunsi tuzajya tuganira ariko tukagenda dutandukana bitewe n'ibihe tugakoresha za mpano hari igihe dushobora gukoresha umunsi tugasengera abantu bafite ibibazo hari igihe dushobora gukoresha ijambo ry'Imana ndetse rimwe na rimwe turashobora kwifashisha n'indirimbo tukazinyuzamo si nibyo gusa ndetse hagize icyo Imana itwereka kuko twavuze ko dufite na ya mpano y'ubuhanuzi cyangwa se yababamenya nayo tukayikoresha Yesu aduhana umugisha mwabyumvishe rero bakunzi ba Iyobokamana TV uyu ni umukozi w'Imana tubazaniye kugira ngo hazaje adufasha noneho rero kugira ngo abantu bende basobanukirwe ninde tugiye kujya dufatikanya ni muntu ki Pastor Fidele ni muntu ki watwibwira abadukurikiye noneho kugira ngo bamenye ngo ninde tuzajya tuba turi kumwe mu munsi w'igitangaza ya Pastor Fidele abamuzi kenshi tumumenyereye ku izina rya Igabanya Umusonga n'umukozi w'Imana uciye bugufi uboneka igihe cyari cyo cyose wamukenera bibaye ngombwa numukozi w'Imana utirarira numukozi w'Imana wuzuye amavuta n'ijambo ry'Imana ndashobora gutanga urugero ruto umunsi umwe umukomvayeri ngo yararyamye yarafite umudamu avuye mu kazana niwe none ngo mwijoro arote akubita umugore we inkonje mu mutwe aramubwira uti wenda kwa mutwe barasigara umudamu akikangura ngo amboze atari kumpoya iki aramuterura bamukwe ku gitanda mukubise hasi aramubwira uti fata umuzigo wawe turihuta ntabwo ari uko uyu mukomvayeri yari yanze umugore we ahubwo nuko akazi akora kabaye registre muri we bituma no mwijoro aryamye ararota ko abantu bava muri bisi abantu bagomba guterura imizigo yabo bagasohoka muri base icyo nerekezaho nta kindi kukwibwira cyane uwo ndiwe ntacyo byagufasha ahubwo ikindimo kizaguhesha uwo ndiwe nibaza ko Pastor Fidele ari uwo Yesu atwana umugisha
bakunzi b'iyobokamana TV ati Pastor Fidel kuza kwivuga cyane nitaka taka ibigwi byinshi hano ntabwo ari cyo kifite agaciro cyane ahubwo kora ndebe iruta cyane vuga numve ibikorwa byanjye cyangwa uburyo ngiye kujya mbageza ijambo ry'Imana ririmo inama n'impanuro ririmo amavuta y'Imana nibyo bizabamenyesha abantu uwo ndiwe uvuze neza amen amen noneho rero umuntu wenda nakubaza muri iyi minsi ahasohoye wenda abahanuzi cyangwa abakozi b'Imana bakunda kuvuga ibintu by'ibitangaza gusa ibintu byo kutabwiriza abantu ngo bahinduke babakizwe bamenye bagakiza k'Imana no kuba n'Imana yakoresha umuntu ibitangaza cyangwa ikabikorera abantu nabyo ni byiza ariko se iri jambo rizaba ko waryise ngo ni umunsi w'igitangaza rizaza rivuga ibitangaza gusa cyangwa harimo no kurira abantu kuri Yesu Kristo. Iri jambo rifite umwihariko uteye gutya, umwihariko wa mbere yo tuvuze ngo munsi w'igitangaza. Igitangaza cya mbere ni ukuri muzima. Umutahe wa mbere ufite muri ubu buzima ni amagara mazima. Bibiliya iravuga ngo si byiza ko tumenye iby'ejo hazaza. Ibyo dukwiye kumenya ni iby'uyu munsi. Rero iyo munsi wakugezeho ni igitangaza cya mbere. Icya kabiri impamvu uvuga ngo ni umunsi w'igitangaza. Ni umunsi nateguye tuzajya tuganira iby'ijuru ndetse rimwe na rimwe n'iby'ubu buzima kuko kugira ngo utegure iby'ijuru ubanza n'iby'ubu buzima wakwibaza atese ko ryitwa umunsi w'igitangaza ni ibitangaza gusa bigiye kujya biboneka n'ibyo kuko igitangaza cya mbere wakire Kristo icyo ni igitangaza icya kabiri wavutse uri wabyutse uri muzima icyo nacyo ni igitangaza icya gatatu umuntu akweretse inzira cyangwa akakwibutsa ko nubwo uri muzima nubwo waronse ibyo ukeneye nubwo uri bubone ibyo ushaka ariko wibuke ko n'imbere dukeneye kuzajya mu ijuru nacyo ni igitangaza kukwibutsa neza ko uri umwana w'ubugingo Yohana yaravuze ngo bakundwa ubu tuvuga turi abana b'Imana ngo ariko uko tuzamera ntikurerekanwa icyo tuzi Yesu niyerekanwa tuzasa nawe tugutegura kugira ngo uzase na Yesu ejo hazaza kuko twebwe iri jambo nta handi ritwerekeza n'uguhombya Satani kugira ngo ijuru ryunguke Yesu aduhane umugisha ati ni jambo rifite intego nyamukuru cyangwa teme generali yo guhombya Satani tukungura ijuru ako kantu kari keza amen ako kantu ni keza kabisa amen Satani ni uguhomba rikunguka ni ibintu byiza cyane ni ibintu byiza cyane pastor umuntu wende wadukurikiye aravuga ati uyu mu pasteri wihaye kuzajya bwiriza buri gitondo hakaba hari ijambo ry'Imana ni ibintu bitoroshye ni ibintu umuntu yavuga ko bihenze mu bisaba uburyo bwinshi uzakoresha iki cyangwa wabiteguye gute ku buryo abantu batazigera babura ijambo ry'umunsi w'igitangaza kuri iyobokamana TV ubushobozi uzabukurashye murakoze cyane icya mbere ni ugutegura kuzuza nuko Imana nkuko bivuze birakomesa ibyoroshye kubona ijambo rya buri munsi hari ugusanga n'umuntu yarwaye cyangwa se n'uburyo bwa buze ariko twizeye Imana ishoboye byose ifite ubushobozi ifite uburyo isupporting abantu bayo nasanze akenshi hari inkuru nasomye z'umudamu witwa Hana yashakaga umwana w'umuhungu ariko akamushaka agira ngo akomeshe mukeba we Penina ariko ahinduye isengesho aravuga ngo Mana mvuye mu ngoro yawe cyangwa mvuye mu nzu yawe ndabona ko hakeneye mu tambye abwira Imana ati Mana wampa umwana w'umuhungu gusa noneho ntabwo ari uwo kumvisha cyangwa gukomesha cyangwa kwirata kuri mukeba wanjye ahubwo ndamukene kuko mbona hari kiri gupfa mu nzu y'Imana uyu mwana abonetse namugutura akenshi uri gukora ikintu Imana ifite mu nyungu ntigishobora guhomba cyangwa ngo gite agaciro twiringe Imana ishobora byose kizabana natwe kuko icyo turi gukora ni icyungura ijuru Yesu aduhana umugisha ati icyo turi gukora ni ikitera igihombo gikomeye kwa Satani maze kikaza zanira inyungu ikomeye ijuru kandi ibintu Imana ibintu byose bifitiye umushinga wose ufitiye Imana inyungu nge utera inkunga niko bimeze niko bimeze bakunzi rero ba iyobokamana TV uyu ni Pastor Fidel tugiye kujya dufatikanya nyine mu ijambo ryitwa umunsi w'igitangaza kuri ubu ngubu muri iyi minsi ikoranabuhanga rigenda ritwerekeza ko hari abantu benshi baba bari hirya no hino ariko batabasha kumva wenda ikinyarwanda gusa byo wabo biteganya hiki kwari jambo rizajya rihoraho kugira ngo abadukurikiye wenda basobanukirwe neza uko bizaba
Ya nari mfite igitekerezo kimeze gitya ngo ngiye kujya mbwiriza mu Kinyarwanda dushyireho n'umwe interpreter w'icyongereza bizaba na byiza rimwe na rimwe tukabona n'uwadufasha ku gifaransa nabyo tukabigerageza kugira ngo ijambo ribashe gusakara hirya no hino hama mukatwihangana namwe mukagura amamega tukagerageza wenda kuboherereza akakugezeho aka video wenda kuri WhatsApp, Facebook, Instagram cyangwa se na za television na za YouTube muzajya mudufasha bizaba byiza kurushaho rero ndateganya kwagura ngashyira mu ndimi eshatu ikinyarwanda icyongereza n'igifaransa bidukundiye Yesu aduhana umugisha ni ibintu byiza cyane rero pastor tutakubajije wenda ibintu byinshi kuko icyo twashakaga kwari kugira ngo dusobanurire ijambo ry'Imana ry'umunsi wahaye tema ivuga ngo umunsi w'igitangaza rimeze gute rizajya riboneka gute bimeze gute ndumva rero ubashije kubidusobanurira ahubwo tukiri muri iki kiganiro reka tuguhe umwanya kugira ngo wenda tuze kugisoresha ubwiriza abantu ijambo ry'Imana twibutse yuko yavuze yuko mu bindi azajya koresha abasemuzi ariko ubu nonaha ntabo afite kuko twashakaga ko akora introduction nyine akakwisobanurira akanasobanura iki kiganiro tugiye kujya dukorana cyangwa iri jambo ry'Imana ry'umunsi agiye kujya abwiriza kuyoboka Mana TV Yesu nashimye cyane turi kumwe na Pastor Fideli nkuko twabibabwiye uyu munsi turi kuganira ku munsi w'igitangaza reka dukoreshe ijambo munsi kuva kera najyaga nibaza ariko Imana nibitabara abantu haba hari igihe yasizeho cyo gutabara abantu nagiraga ngo Imana niba yaravuze gutabara maybe izadutabarira rimwe cyangwa se buri wese ifite uko izajya mutabara sinari nzi ko habaho umunsi wo gutabara kw'Imana cyangwa habaho itariki n'ukwezi n'umwaka Imana itabariramo reka Soma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Esteri ibice byaho ni 9 umurongo waho ni uwambere haravuze ngo abayuda bica abanzi babo nawe vuga uti uyu munsi umwana w'Imana arica abanzi babana b'Imana cyangwa se uyu munsi ndica imbaraga za Satani zingendaho kubera ko ndi mu munsi w'igitangaza Imana ishimye cyane ku munsi wa 13 ukwezi kwa 12 kwitwa Adari itegeko n'iteka by'umwami byendaga gusohozwa niwo munsi abanzi b'abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha ariko birahinduka abayuda abari bo bagira ububasha ku banzi babo amen Uyu munsi ugira ububasha kumbaraga za Satani zikurwanya uyu munsi ugira ububasha kubikurwanya bya buri munsi uyu munsi ugira ububasha kuburwayi uyu munsi ugira ububasha kucyaha wanze kureka cyakwizingiho kikamera nk'igitsira uyu munsi ugira ububasha haleluya mu kazi kawe Imana ishimye cyane Bibiliya yavuze ngo ku itariki 13 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka witwa Adari iri jambo Adari risobanura ngo umwaka wo gutabara ntabwo nari nzi ko Imana ishobora gutegura igihe izatabarira abayuda ariko yasizeho itariki ntarengwa kandi niko byagenze Imana ishimwe cyane nasanze Yesu igihe yageraga kwa Lazaro yaravuze ngo Mana ndabizi neza kutuyu nyumva ngo ariko noneho uyu munsi bimenyekane ko ari we wantumye uzure Lazaro niko byagenze ndebe inkuru za Eliya ari kumwe n'abahanuzi ba Bayali bahara kuva mu gitondo bahamagara imana zabo zanga kubitaba ngo ariko ku isaha y'isaa 9 aravuga ati nimwegereyo mwagerageje gukoresha imbaraga zanyu ariko nanze hari icyo ngiye gukora Eliya yarasenze aravuga ngo ndabizi kuri Imana yihuta gutabara ya emergency tabwo imana yacu izaza muri fitiri gusa ahubwo no muri preza imana yacu ikorera mu gitangaza arangije ngo ahantu ahamagara imana imana yakira manuka irururuka iratabara bimenyekana ko imana iri kumwe nawe reka nkwibutse ngo kuri uyu munsi w'igitangaza wakira imbaraga zimiri izindi mbaraga uneshe imbaraga z'abaruzi zakurwanyaga mu izina rya Yesu wongere kunesha ibyakurwanije uneshe ubukene mu buzima bwawe uneshe intambara za hato na hato uneshe intege nkeya za buri munsi uhorana imana kugira ngo ibashe kugutabara imana ishimwe cyane izi nkuru tutazitunze abayuda ni umuryango ugaragara wari usuzuguritse utaragiraga background icya mbere nta mwami wahavukaga icya kabiri nta munyamategeko wavagayo icya gatatu wari umuryango ukennye wasuzuguritswe cyane ndetse bikaba bizwi ko mu bayuda nta muntu mvuge ngo ufite igikundiro ujyuvayo reka nkubwire aho uvuka aho utuye icyuri cyo ntabwo cyabuze Imana gutabara nticyanabuze Imana gukora icyakora tuva kure tukagezwa kure n'Imana ndetse dutuye kure ariko tuzagezwa kure n'Imana y'amahoro Imana ishimwe cyane kuri uyu munsi w'igitangaza reka nkubwire ngo ushobora kuba urwaye
uri kwa muganga umaze igihe warihebze umaze igihe warihebze kabisa ariko reka nkubwire ngo niwumva iki kiganiro umunsi w'igitangaza ufate kuri radio cyangwa kuri televiziyo yawe wizerane nanjye turaza gusenga Imana Imana iraguha ubuzima birashoboka kuri umusirikare cyangwa se uri umuganga birashoboka kukora akazi ka leta uri umuyobozi ndetse abantu benshi bakubonamo ibisubizo gusa ntibazi ko nawe ugira ibibazo ariko reka nkubwire ngo kuri uyu munsi w'igitangaza wakira imbaraga zo kunesha ibikurwanya wakira ubwenge bwo kubasha kubana n'abakomeye kandi uko Imana yagupromotinze ukomeze kuzamuka ukomeze gutera imbere ukomeze kuba umunyabwenge ukomeze kuba udasanzwe kuri uyu munsi wakira imbaraga zimiri izindi mbaraga abakurwanya abakubeshera intambara za hatu na hatu nyuramo uhumuri w'iteka ragutabara ushobora kuba uri umucuruzi ariko uyu munsi ntuhombe wakira umunsi w'igitangaza uvuge ngo ku munsi w'igitangaza nubunguka kuko iteka ari mu ruhande rwanjye ushobora kuba uri umusambanyi cyangwa se waragiye muri Illuminati ushobora kuba ufite imbaraga z'abadayimoni zikurwanya zanze kukureka urubanye nabyo imyaka n'imyaka ariko uyu munsi kubw'imbaraga n'ijambo ugiye kwakira namenye ko Imana igitabara abantu bayigashyiraho umunsi n'itariki kuri izi tariki uwiteka gutabare kuri aya masaha kuri iki kiganiro uwiteka areme igitangaza ubyukuri muzima umve bagupromotinze umve watsinze umve wakiriye agakiza uyu munsi uhamba ibyaha byakwizingiyeho wakira imbaraga z'Imana ntiwongere kuba wenyine ahubwo wumve muri wowe harimo ubushobozi harimo ububasha wumve ko muri wowe harimo kunesha no gutsinda ibizakurwanije mu izina rya Yesu Kristo haleluya ngo uwiteka ni Imana itaginegezwe izuru kandi ntugire ubwoba ngo wenda kubwa amagambo abantu bakuvuze Imana ntizaza kugutabara humura tuza agence zitwara abantu mu bihugu bitandukanye ariko nta agence itwa ijya bwijiri hari ngo tugire ubwoba ngo batwaye amagambo menshi wenda barakubeshera cyangwa bakuvuga ibinyoma byinshi ndetse bakuvuga nuko uteye ngo bituma Imana itazakora Imana yacira ko ruhumure ku munsi w'igitangaza akira igitangaza cy'agakiza mu izina rya Yesu birashoboka kutarakira umwami Yesu nk'umukiza birashoboka kuri umujuru urumusambanyi birashoboka kuri umurozi ariko ukabushaka kubireka uyu munsi wakire imbaraga zikubohora mu bizaha mu izina rya Yesu uyu munsi ndajya ngo ngusengere uwiteka akore imirimo n'ibitangaza kuri wowe reka dusenge Imana vuga ngo umwami Yesu amaraso yawe nantwikira nyuze kandi umugambi wawe usore ku buzima bwanjye menye neza ko ari umunsi wanjye watsizeho kuboka no gutabarwa uyu munsi ucira inzira kandi uyu munsi umbohore nakiri agakiza kandi nkoze alliance yanjye nawe Mana sinzasubira inyuma ukundi kuko mbaye umwana w'Imana birashoboka wari urwaye cyangwa se wari ukeneye akazi birashoboka uri mu rugendo ariko reka nkubwire ngo uwiteka aguhire muri byose reka dusenge Mana yumva gusenga ndabizi kushoboye byose n'ibyacu birimo ntabwo uteye nk'abantu ngo wenda wange gukora kubera uko dusana zakavukire abantu baradukunda ariko twakwica kondisiyo z'ibyo bakeneye kuri twebwe bagahita batwanga ariko utwanga twara na wowe udukunda twara kwanze twe turiyanga ukadukunda uri Imana itameze nk'abantu ngushimuye uyu munsi duhaye w'igitangaza nakira igitangaza cy'amahoro nakiriye kuruhuka mu izina rya Yesu nakira igitangaza cy'urugo rwanje nakiriye amahoro mu mutima wanje nakiriye kunezezwa n'Imana mu mutima wanje nakiriye gukira mu izina rya Yesu nakiriye umunezero uva heraho mu rusengero nakiriye imbaraga zimiri izindi mbaraga wa murozi we ntuzongera gufata ubuzima bwanje kundi ndabohotse ndabyutse kuri iki gitanda mbaye muzima aho nari imboheye ndabohotse mu izina rya Yesu Mana wavuze kuzanzamura ndagushimiye kunyishyuye amadene kandi ukaba unzamuye nari ndwaye nakire gukira kandi uyu munsi nimboshywe n'imbaraga z'abaruzi zirandekuye mu izina rya Yesu mbaye umwana mu rugo kwa data ndagarutse izina ryanjye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo senze niringe kubikoze mu izina rya Yesu Kristo umwami w'abami amen Yesa duhana umugisha kandi Imana itugirire neza ukeneye kutwandikira dukoresha nimero ya WhatsApp 0788 26 64 84. Yesa duhana umugisha kandi ni byiza ujye ukurikira iki kiganiro umunsi w'igitangaza uzakira imbaraga z'ijambo uzakira kubohoka uzakira ibihe bidasanzwe uzongera wakira imbaraga zidasanzwe ku buzima bwawe Yesu aduhana umugisha Shalom.